Muraho neza banyarwandakazi, mbifurije amahoro atari amagumirane. Ni mwande ni mugira imana n'amafaranga. Jyewe baramutsa ndi umusizi rutikanga rwoguga bicurumana mu maco macanye mudatengwa biteka ndi kagapfubyi karerwa n'utundi. Mbahaye ikaze nk'uko musanzwe mumenyereye rero kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube tunyuza ibijyanye n'ubuvanganzo nyarwanda muri rusange. Ni muri ubwo buryo ku munsi wa none tugarukanye insigamugani igira iti abagabo bararya imbwa zikishyura, abagabo bararya imbwa zikaryora. Ese uyu mugani wamamaye ute muri u Rwanda rw'imisozi igihumbi? Ese byagenze bite? Amava n'amajyo ngaye nguko mbahaye ikaze, ni muza tubane dutarama agati gaturika kandi kamere, twifashishije inyandiko zigiye zitandukanye. Nk'igihe inyandiko yanditswe na Nsanzabera Jean de Dieu agiye kutuganiriza atubwira amashira kinyoma. Ubundi uyu mugani bawuciye babonye umuntu w'igitinyira akoze icyaha, aho kukimuhamya bakakigereka ko bari kumwe by'amahereri, akaba ari ugihanirwa, maze bakagira bati abagabo bararya imbwa zikishyura. Wakomotse kuri Sabuhoro wa Rwishyura w'imukarange mu Buganza bugana Umutara, aho ngaho ni muri Byumba ahasaga umwaka w'1856. Ngaye nguko byagenze bite? Ubwo hari ku ngoma ya Rwabugiri, Sabuhoro uwo nguwo akaba yaravaga indi imwe n'uwitwa Nzigiye, bombi bakaba bene Rwishyura w'umugaragu wa Rwigenza. Rwishyura amaze gupfa, Nzigiye aba ari umusigarira ku buhake, kuko yarazwi cyane kurusha Sabuhoro. Yarazi gukinga no gusetsa cyane mu biganiro no mu bitaramo, bituma nyirabuja rero amutonesha byimazeyo, bigeza aho bajya baryamana, kuko yamwigizeho Nduhura ni umugaragu umara nyirabuja Karigirigi baryamanye. Nuko Mukarwigenza rero amaze gukunda Nzigiye bitishira, bituma bagenzi be bamugirira ishyari, bagumya kubihurahura. Aho bigeze rero barerura bamurega kuri shebuja bati buriya butoni Nzigiye afite ku mugore wawe nta handi buturuka, nuko burya baryamana. Ubwo Rwigenza we ariko ntabyiteho, kuko yakundaga umugore we cyane, akakundana Nzigiye kubwa bya biganiro yagiraga. Bagumereza kumureguza, bigeze aho Rwigenza arabyemera, abwira abo barezi ba Nzigiye ati ikizabinyemeza rero neza nuko muzamugenzura mukamufata, naho gukeka gusa ibyo ntibyahana umuntu. Abarezi bati ibyo byose agatinze nejo tukamugushyikiriza. Nuko batangira kumugenza. Ariko hagati aho ngaho rero Nzigiye akaba yari yaratashyiwe, asigarirwaho na murumuna we Sabuhoro. Bidateye kabiri Mukarwinyenza atumaho Sabuhoro kuri mukuru we, aramubwira ati ugenda umbwirire Nzigiye azaza nyitabe vuba, ndetse kandi muzagarukane. Sabuhoro aragenda arabimubwira koko, kandi baragarukana. Bageze kwa Rwigenza rero Nzigiye aramukanya na nyirabuja, banzika ikiganiro, barashyenga by'abakumburanye. Bigeze aho rero akaryana mu muzu no mu ihururu karababugabuga, barabugwabugwa. Mukarwigenza rero ahamagara Sabuhoro aramwongorera bucece ati heza bari aho bose, hasigare Nzigiye nawe gusa. Nuko Sabuhoro arabaheza. Bamaze kugenda, nyirabuja aramubwira ati hagarara mu rugo kandi uheze he kugira uwinjira mu nzu. Ngaye nguko abarezi ba Nzigiye baba babikenze, bajya mu gicu nyuma y'inzu, maze barubikira. Nuko Nyamugore na Nzigiye banzika ibyabo. Bamaze gushyikirana, abubikizi baza birukanka. Nzigiye yumvise imirindi, ahubuka kuburira arasimbuka, abacama aranduruka. Sabuhoro asigara aho ngaho ahukwahukwa. Babonye Nzigiye abasize, bafata murumuna we bamukubita inshyi nyinshi cyane, bamushyira Rwigenza. Bamumugejejeho bati twafashe Nzigiye kuri ya magambo twavuganye, ariko aducama araducika, none tukuzaniye murumuna we, kuko ari we wari uri ku muhezo. Rwigenza byumvishe rero ararakara, ategeka ko baboha Sabuhoro, kuko nawe atari karembe. Bamubohera mu nzu ya Rwigenza arimo, bakomeza kumushungera, bumva amagambo y'amatakira ngo yavugaga.
bituma nyirabuja agira ibitwenge nubwo yari yamanjiriwe afite ikimwaro. Araturika araseka. Nuko Sabuhoro yumvise ko uwo mugore nawe arimo kumuseka, maze ariyumvira ati naruha Sabutindi Sabuhoro naruha, ubonye ngo wasambanya acike, noneho basambanaga nawe yahuka nseke. Ati abagabo bararya imbwa zikishyura koko. Abari aho bose rero baraturika baraseka, inkwenkwe saguka inzu, bituma Rwigenza ashira uburakari, nawe araseka cyane. Ndetse kandi si ibyo gusa, umutware yategetse ko babohora Sabuhoro. Baramubohora, amaze kuva ku nguhi akurikira mukuru we bagenda uruhenu, bagenda ubutagaruka, maze bajya gukeza ijari kwa Gacinya ka Rwabika rwa Gahindiro. Nzigiye rero hagabana inka z'amagumba ngo azaziguze, ariko aho kuziguza aziragirira iwe Mukarangi. Zirororoka zibyara inyana z'imishishe zisa na bike. Bukeye rero Rwabugiri yugamayo, ndabara aho ngaho Mukarangi. Abonye iyo mishishe Nyirakayogera Mukanzige yafashe neza, bituma agabira umugabo we umutara wose n'inka zitwa urugaga. Nzigiye aratunganirwa rero. Ya magambo Sabuhoro yavugiye ku nguhi asetswe na nyirabuja, nayabona umwanya mu bitaramo kwa mukuru we, maze rero bidatinze amenyekana n'ibwami, bituma Rwabugiri amugabira inka zitwa Karema. Ngahe nguko. Nuko rero kuva ubwo ayo magambo yakije Sabuhoro aramamara, ahinduka umugani bacira ku muntu wese woroheje babonye yitiriwe icyaha gikomeye cyane, kandi maze bakagaragaza ku karengane bagira bati abagabo bararya imbwa zikishyura, cyangwa se mu yandi magambo abagabo bararya imbwa zikaryura. Kuryora ni ukwishyura by'amahereri. Ndabashimiye cyane mwe mukomeje kugenda mubana natwe, bitari ukudukurikirana kuko bakurikirana ibisambo. Ngaye nguko ibindi biganiro nakagaruka, nimutengamare. Ndabakunda cyane.